Niba nkwimyiswandi yanjye nkwimyiswandi yanjye umfungishe do nakomeretse reba navunitse kubera iki kubera ko anyirukanganye nawe aranyirukanganye baza nkamaga turitse noneho ariko arekura abantu niba ariko ashaka ko tuba mu kato muri amugore kwari mu kato ko atakoraga ko adacuruza ko ategera n'ubari bamufata gute bamfatiye ku kazi k'amazi ibyo ni ibyo mbabwiye ahubwo leta ni kontorere nirenganura abantu kuko uwanza kugira ngo asambane nabo baramufungisha aka kato ni pirate kuki zo mu majiji iminsi ingana gutya ngo ndafungiranye none mukaba munyicarije mu bantu ibi byabereye mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Gatsata mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuga ko utubari dufunzwe mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bamwe bakahitamo gufata ingo zabo bakazihindura utubari batandatu mu bakekwa kuba bafatiwe mu kabari kamwe muri aka kagari batawe muri yombi n'inzego z'umutekano bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV bavuga ko bahururijwe n'umuturage bavuga ko ngari maneko ngo bitewe n'uko yabasabye ko baryamana abandi bakamubera ibamba ahomba niho bantwaye mese nimba uri mu kato ukaba wasinze wanyoye iki ntabwo nigeze nsinda reka reka byagenze bite nanyweye igikoma nanyweye igikoma ariko reba ukuntu bangize amapingu byakugendekeye bite se nanjye ubungubu n'ibi bisebe binteye gutyo ko ntabwo icyo gisebe kigaragara ntabwo ari icy'amapingu icyo ngicyo umva nyine nkubwiye baramubukanye nyine nibere mu rugo nyine sinzi ikintu kinkase ariko ubu tuvugana bansize mu kato bansanzemo koronavirusi urumva ahubwo sinzi impamvu najyaga kwikorera kuki banyicaze mu bantu bari baranciye mu bantu none se ko tubona wanywereye he ntabwo nigeze nywa inzoga byagenze bite ku mara amezi ni umukaramoje washyizwe mu kato ryari nagizwe mu kato bwite nyuma makumyabiri n'esheshatu zo kwa kangahe baguhe telefone yanjye ubisome none bikugendekeye bite none barantwaye urumva gusa badutwaye mu rugo n'uyu mugabo yari ari mu rugo nta nzoga yanywe yari avuye mu kazi urumva nubwo mba ngo ako kabari ni kambuca zisigaye mu kambu ni kambuca nta n'inzoga zirimo zari ziri mu kabari ariko nimba zari aho umuntu aba wabimuziza ese si bababuza gukorera utubari mu ngo nta tubari turimo mufatiwe mu wuhe mudugudu ndabimbaza amakuru menshi ni mu mudugudu wa Gatovu akagari ka Nyamabuye ndatinya kubikubwira se mwanatangiye kunywa nka sangahe nta muntu wanyweye nuko usanzwe kambuca we mwatangiye kuyinywa sangahe nta nubwo nanyweye kambuca nanyweye igikoma amazina yawe yitwa uzabaze n'inyoni haka uzabaze n'inyoni haka inyoni haka niyo uzi amazina yawe papi izo uzi ko nguha amakuru menshi ubyo ufata isura nk'umuntu wanogereye vana uyatange ntabwo tubana mu gipangu si turi mu kato twese none yewe iyo kovide nkira mu kato sinjya no kwikora nakoraga kwa kunkunda amahoro sinjye gukora none ngo muzashimizwa no kungira gutya nk'umukara moja kano akababaro hubu ngo aka kato ni pirate kuki zo mu majiji iminsi ingana gutya ngo ndafungiranye none mukaba munyicarije mu bantu ubundi se aho mwanyweraga kambuca wari wenyine nta muntu wanyweye kambuca wanyweye iki ntacyo nanyweye igikoma uko bingendekeye mvuye ku kazi Nyabugogo noneho ngeze kuri butike y'uyu nguyu botsa inyama ninjira mu gipangu mbaza umusore uzotsa ese hari inyama
ati oya nago za nago twakoze uyu munsi nibwo abapolisi baje basanga nicaye muri saro yo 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 haya hantu hataha umupolisi twatwicaye n'uwo mupolisi no muri eto na yarakenye n'isume ndamubwira nese mwaramutse yirebera BTN niyo yarari kureba ubwo umupolisi ahita nkuramo ahita vanga nange nagwanga inzoga ngira fanini nga ubyibura nyihumuriza niwumva nanwe inzoga munjyane mu banwe inzoga nabyarabyanga abanzanye gutyo ariko ngo hari abashyamiranye n'inzego z'umutekano zirimo n'abanyerondo aha numwe n'uyu nguyu wateraga amahane n'agari mukato mwiyegerana ko muzi neza kuriya mu mama yarari mukato mukajya kumureba ngo aho yokereza inyama ubu ngibi byo ntago bya binandara yo gukwirakwiza iki cyorezo oya uwotse inyama ntago ari we bavuga urwaye corona ntago ari uyu nguyu urwaye corona n'uyu uwotse inyama ntago we bamuzanye ahubwo umuhungu we nabazaga inyama niwe badufatanye uriya mupolisi adufatana n'undi mugore witwa Angelique bo yabarekuye azana twebwe kandi tutanyweye inzoga mufashwe muri hangare kwari batanu barekura babiri kwari batanu barekura babiri Jee narindi monzu, diko yombi ndirimbo nyine ndi. Narindi ara monzu, diko yombi ndirimbo kwa kari wongo odesh. No no wansanga mo, nyine kwa kone na chula nzi miziki chani nyine. Baba baraje, baramfasha, baransora, bafati nae waruri. Ikintu bise nkora mise mu rufunguzo umwana ni umfungiye ikamfate ahita mbwira ati nzanye n'umupira ubwo nyine bahita tujyana gutyo ariko ngo hari abari bari mu kunywa inzoga abana rwanyije abanyerondo nabo abari bari bari kunywa inzoga ariko ngiye sinigeze nywa inzoga ngiye mvuye mu kazu mvuye mu kazi bari nk'abangahe ntabwo ngiye mabona kwa ko ngiye nasohotse mu ntoza navuye ninje mu gipangu mvuye mu kazi mpita ninjira mu nzu nijya mu miziki yanjye nta n'ikindi aha muri urwo rwasanga gacururizwa inzoga se uretse ndi kambuca zari zihari gusa nizo bari bari kunywa uzicuruza yitwa nde ntabwo ndi izina igenera kwa ngo bakunda kumwita ngo mukwa mugwera yemeye mu kevu ku ruhande rwanyu wowe uravuga kurenganya njye ndarengana pe kuko njye banyweye mu nzu ari yo ndi njye banyweye mu nzu naho ngaho bose babaze niyo nibereye mwasaba iki ntibaturenganuye kabisa mwanjye njye barandenganyije njye banyweye mu nzu pe nimba ari indirimbo ndi kuzira nari ndi gucuranga cyane babimbwe basi wenda arizo nzira ariko ndeke kuzira nonanywe inzoga njye nta nzoga nigeze nywa yaje avuga ati ngo ntabwo hari amafoto ngo y'abantu bahanywere ndamubwira ati noneho nimba ari amafoto yerekane unyereke nimba iyo foto nimba nari ndimo bimenye ko nari ndimo wenda unjyanire ukuri ariko nimba unsanze mu nzu ntabwo wakagombye kuvuga ati nkure mu nzu yanjye nuko uko byagenze ariko ikizwi cyo papa ikizwi cyo hano hari umusore uri kumwe n'abapolisi amafoto y'abo bantu arayafite nayerekane nadusangamo avuge yuko twari turi kunywa inzoga icyaturakemera kubera ko ayo mafoto arayafite cyangwa se uyu nawe yanywaga inzoga navuge nimba twari duhari ariko biye kuduhora ubusa uyu we yanywe inzoga nahaciba jeye ndimo kunywa agacupa ka mbere nta kimbuye mu kazi akacupa ari ukaguze kwande tubwire uko byari bimeze kwa mukamugwira niko nkaguze agacupa kamwe ka petina nkanyweye basanze nkamazemo ngiye gutaha bahita baducupa amabwiriza avuga ko utubari dufunze ndetse no kujya ahantu gusabana bitemewe aha ngaha wavuga ko warenze kuri aya mabwiriza nkana yabaciye nk'amabere rwose ntabwo nabyo turabizi n'ibintu banye by'umwaka rwose twakoze ikosa aba ngaha barahakana ko batari barimo kunywa ntabwo umugabo yageze mu nzoga rwose anciyeho yo mu nkinga agenda ahita nshaka gucya mu gushaka aho ngo ugura akanyama nta nzoga igezamo maso y'unguyu nta nzoga yanyweye maso ku bijyanye no kubavuga ko hari abarwanyije inzego z'umutekano bimeze bite ese ko ntibahari babyivugira ko wagaje ninde ninde warwanije warwanije ko bamuzi bamuvuze ko nabo bahari ariko bya ko ntibahari tubwire ko byagenze oya washo umutekano ntibahari nibandi bande babarwanije mu bantu bikiye hano nabivuga ati niba ko tugiye hano navuga ati abarwanije se ntabazi kuki batabyivugira ko no kubare bahari ko babizi sarakoze cyane uratubwira amazina yawe unatubwire kubijyanye n'amakuru yabereye hano bimeze bite ngewe nitwa Manirafasha Angelique amakuru abereye hano ukuntu ibintu bigenze ngewe nari naryamye
ndi wanje mu nzu mu gipangu ahomba nkodesha noneho mugera niryamye ngiye kumva mbanamo nuriya muhungu wambaye pingu wambaye agapantaro k'umuhondo n'umugabo wawe oya nawe akodesha mu gipangu nkodesha nuriya mama wambaye pingu wakomeretse uri kuva nawe akodesha mu gipangu nkodesha uyu mugabo bamwita Maso wena ananywa n'inzoga ubwo sinzi iyo bamufatiye sinzi ibyo bamufatiye nanjye simbizi baje njya kumva numva bafashe umuhungu wanjye ngo reka izo nkono utetse ngo vayo hano uyu mutoya gabucura bwanjye arambwira ati ma ati Gilbert ko bamufashe akoze iki ntabwo tese Gilbert bamufashe atetse nari mvuye kugura inyama hano hepfo ku muhanda mu mwanya mpita niryamira noneho maze kuryama ndavuga ati muziteke muteke n'agafiriti muteke n'ibindi mushaka abana bashaka mu bibaye bati yego nanjye njya kwiryamira mu gihe ndyamye ngiye kumva numva ngo vayo hano kuko idirishya atekeraho ni ku idirishya ryanjye niho agakoni kari nkimara kubyumva misatsi yakura abona nambaye n'ibirenge ndasohotse ngeze hanze nsanga hari abapolisi harimo n'umuhungu umwe wambaye agapira gatukura ariko twahoranye kare arambwira ngo tujye kuryamana namubwira ngende umugore wubatse urugo ntabwo njya nsambana arangije wagusabye ko musambana niwe wahamagaye inzego z'umutekano ngo ni umupolisi ngo ni CID simbizi ibye yitwa nde simuzi aje njyewe namubereka ko adamuzi nawe ati njye sinsambana nubatse urugo maranye n'umugabo imyaka 30 umugabo wanjye na IP ni umupolisi nawe sinzamuca inyuma mu myaka 30 tumaranye gusa yandega urwe gusinda fande rufonsina waramuzi baraziranye baranakoranye ndasohotse nawe bamusanze mu rugo umugabo wawe yego baramubwira ngo arawe ngwino hano arababwira ati ngewe nibwo nkibyuka ibintu ntabwo sinzi ibyo ari byo ngewe nibwo nkibyuka yisubirira mu nzu ajya kwiryamira yari aryamye nanjye nari ndyamye noneho ngewe nsohoka nje kure mu ngo ajya rutetse uko ibintu byagenze mpageze nsanga bamwicaje hasi ngo bagiye kumufunga njye nabajije Rufonsina ati umwe bagiye kumufunga nawe mu banyu ese simbizi nyine bamukuye mu gikoni bamwicaza aho abandi bari bari haruguru mu nzu kwa Mukamugwera ariko kwa Mukamugwera kuko uyu Mukamugwera yakomeje kwitswa mu majwi yaba acuruza izi nzoga koko acuruza amakambuca wenda nkaye sinamenya wenda n'akacupa kawama ariko ntagapfa gucuruza nafungura ari no mukato ari mukato mbese nimba ari mu kato akanakira abantu aho izo kambuca ari naho uwo mupolisi yaba nimba harya ngo ni maneko ni iki uwo mupolisi igihe batwahuriye apfuriye hano hepfo ku muhanda ntabwo yari ari haruguru iriyo arambwira ngo tujye kuryama ndavuga ati ni umugore wubatse urugo agenda yamafuta inyenge nyakora njyewe ndakwiyamye mpita nitahira dore niciriye ahantu ku kiliziya ndizamukira none se ko yavuze ko uko muvuga ko ari bo babahururije kandi koko baza bagasanga hari abarimo kuhanywera ngewe arambonye subona ko aravuditse se subireba arambonye aravuga ngo n'uwo nimumufate abwira abanyerondo ndwana n'abanyerondo ngewe ndabacika urumva ndabacika ariko Fane Rufonsi nawe aje mu rwego rw'uko yahuruje ntibamurenganye arahurujwe ahuruzwa ariko na n'uwo mugabo ngo ari maneko niba ari bike simbizi ngo ashaka guturitsa ngo ibishyimbo simbizi ibishyimbo niba ari ibishyimbo bahiga mu mirima niba ari ibishyimbo bindi ntazi wenda papi ntago mbizi ariko ngo agashyimbo ni ukuri ndakubeshya njyewe ngiye guhamagara bimaze kuturenga barafata abantu nk'uriya mugore uriya mugore nanjye ndi mukato niyo mpamvu uzamura agasuka cyane twebwe tuba mukato nk'uriya mugore wari mukato
kwatakoraga kwadacuruza kwategera n'umari bamufata gute bamfatiye kwazo kamaze ibyo nibyo mbabwiye ahubwo leta ni kontorere nirenganura abantu kuguwanza kugira ngo asambane nabo baramufungisha namwe murakoze ariko leta ikurikirana ibi bintu n'amakosa niba nk'imyiswandi yanjye nk'imyiswandi yanjye umfungishe do nakomeretse reba navunitse kubera iki kubera ko anyirukankanye nawe aranyirukankanye naza nk'amoga turitse noneho ariko arekura abantu niba ariko ashaka harya ngo umuntu ni muntu cyo ashaka agashyira ngo ni mareko ngo nari siyayidi ngo nari igiki gusa ngo ni umupolisi Fransina ararengana baba bamuhamagaye ariko polisi iyo itaza mwari mwashwanye ngo bari batwishe ahubwo iyo polisi itaza iyo polisi itaza bari batwishe ibi ngo byaje guteza imvururu zaje guhoshwa na polisi ndetse hakagira n'abatabwa muri yombi igitangaje kuri ibi ni uko bamwe mu batawe muri yombi harimo abavuga ko bari barashyizwe mu kato ngo kubera ko basanganywe icyorezo cya COVID-19 ikijyanye n'ubwirinzi bw'iki cyorezo byo navuga ko ari hafi ya ntacyo bitewe n'uko ubacucike bw'abaturage bari bahari ubwabwo buteye inkeke BTM TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo ndi Ndahiro Valence Papi.